muri express yego nk'umuntu we de kokumva allo mirongo inani cumi na gatandatu mirongo ine ukaza uri hehe hano kuri polisi iyo hano ku Kimihurura kuri station ya polisi ku Kimihurura urafata iminota ingahe se ko wari kutubwira ngo wagiye kuduhindura batujyana ahandi hantu reka naje kwambara we nago kandi nitamuhamagara sibyo wari ugiye se nago wamamagara ubu n'ubwa nyuma n'ubwa mbere n'ubwa nyuma bayinije nago wari bwo nyine ku minota ingaho ngaho nago mbizi ariko nanubwire ngo icumi ko ndi kubona cumi n'itanu ko ndi kubona imodoka yaje igiye kutujyana mana yanjye papa arahari se ntago wahamagara nawe wari yanze kunyitaba kandi rero uko mbigenza none se wari ugiye tugiye mu kiriyo ariko reka ndebe ko mbona basi kese batabamagaye kese yanze kunyitaba namuhamagaye inshuro nk'eshanu yanga kunyitaba nayo wirira wirira sibyo wirira kandi ndebe uko mbigira sibyo ngaho wirira biragufata iminota ingahe si ubwo nibyanga kuri kumbwira ngo urebe kubigenza nawe utazi nimba ugiye kuza na ndaza sibyo ndaza sibyo ngaho humura Rai, ndi kubeshya ni planke sheri nani ndakwaga ndakwaga ndabona urapapye noneho ntabwo njye nawe tuvuganye ubwa ko ngiye gukora video ya YouTube koko mukanya ngo watsindiye amafaranga ukorera nimba ukorera xbet nimba ari xbet ma betinze araguhamagaye taba rya timu yitwa Claudine mugira neza alo we alo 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 mwiriwe mwiriwe ikimene tuvugana yego ndi kuko wajyana uhari rezo tukavugana urimo uranyumva noneho ubu ngubu ubundi ko kumva yego ni Blandine muri kuvugana ni hano kuri xbet Blandine wohefa ukorera kampani ya xbet xbet yes eee raga ngo watsindiye amafaranga ibihumbi magana atanu ibihumbi magana atanu magana atanu hehe muri xbet muri express yego nk'umuntu nk'umuntu alo alo we de kokumva alo alo uba niwe uri kunseta man ndabe koze ne uravuga ko ari amakipe xbet niyo kubetingamo amakipe aranahamagaye rwose ubu yamwitabe gutyo alo simenyi alo we we ngongo iki nakubwiraga ngo watsindiye amafaranga ibihumbi magana atanu hano muri xbet ego so watubwira amazina yawe yose na nimero y'indangamuntu nimero yanjye ya mobile mani yego ni iyingiyi amazina ni Kimenyi Tito yego ni Kimenyi Tito tuvugana ndashaka nimero yawe y'irangamuntu kugira ngo mpite nkuvivura neza biragoranye sinakubwiye ngo
hano. Hello. Oui, what do I need? Eh? Hello? Hello. Oui, uri kunyumva? Ntabwo ndi kukumva sinzi impamvu biri kwikata. Simva ariko ndi kukumva. What do I need? Ibyo gusa kuva na nimero yawe tifite. Okay, nyigwe muri message nimero yange iranga muntu. Oya yimbwire. Yego. Ufitaho yandika? Yego ndafite. Yego. Rimwe byiri. Hello? Oui, rimwe byiri. Na 93. Rimwe byiri 93. Mirongo inani cumi na gatandatu. Mirongo inani cumi na gatandatu. Zeru mirongo itandatu. Zeru mirongo itandatu. Yahe? Ni Kimenyi Tito. Kimenyi Tito. Sawa murakoze rero twashaka kubamenyesha ko iyi ari prank nayo ndi kuguprankinga Tito. Yes we. Nago ari kubireba cecekaho ngo ndagufashe telefone ubwire uko witwa. None si ni yanjye akwe kimwe. Nirayo nyine. Edo cecekaho twagufashe. Okay tukomeza kandi kibenye kimenye wabeshye nagufashe. Ehe. Nago. I'm going to go to the station. Okay. Ego, hano Kimihurura. Kimihurura. Ego, station libe ya Kimihurura. Uraza ryari? Ano, ngiye gukora nyibyuka. Mhm. Nenge kubanza guca ku kazi wanjye. Ubwo naguhamagara. Mu minota itarenze ngaye. Ntabwo nabimenye urumvura ngo nguyerekane itungane. Ariko warezwe uri kubyumva ko turi kuvugana. Ngo watanzwe n'ikirego turi kumvikana. Ubwo ntakiri ngi kubaza. Mhm. Allo? Yego ndakumva. Ntabwo ndi kumenya impamvu ikirego cyari cyo. Kuko mu masaha yashize cyangwa mu minsi yashize sinzi ikirego numva nawe mfite njyewe cyangwa ikosa nawe nakoze ribangamiye leta. Ni harassment. Ni umuntu wagutanze ikirego. Harassment njyewe? So witwa Zinda? Yego. Actually Zinda ni nickname yanjye. Yego. Ariko ndumva nta muntu naharasinze. Mu buhe buryo se? Nyine wowe ugomba kwitaba, niyo mpamvu tuguhamagaye. Tukumva nyine ukuntu ibintu bimeze. Njyewe ko ndumva umuntu yamenyesha harassment yariyo namukoreye. Yego, nibyo turi kukubwira ugomba kwitaba ukaza ukayimenyeshwa. Ninde nayikoreye harassment? Uwitwa nde? Ariko iyo tuguhamagaye tugusaba kwitaba ntago ibintu nk'ibyo bivugira. Okay, nta kibazo. Yego. Reka nanjye mbwire loya wanjye. Yego. Aze kwitaba cyangwa se ari buze kwitaba. Niba hari harassment nakoze bayimumenyesha
Nemere kugira umulawyer se? Yes. Yes, so I can send my lawyer akabikurikirana. Kweki utaza? Nago mwazana? Ngo? Nago uwo mwazana? Niba ngonga nange twazana, ariko nange reka mfite uburenganzira bundengano. Nzi ko na harassment nakoze, nta muntu nabwiye nabi, nta muntu nafashe ngo mukubite. Urumva? Ego nawe ubigushirana kuza ukitaba. Sawa ntakibazo. Kuko yaba wowe n'uwo nguwo waje kukurega nta n'umwe ribu izi. Yaba? Yaba wowe yaba n'uwaje kukurega nta n'umwe ribu izi kandi mu mategeko nagomba kwita uvuga izina ry'umuntu waje gutanga ikirego. Sawa ntakibazo kambi kurikirana. Uraboneka ryarize? Reka mbikurikirane reka mpamagare lawyer wanjye. Do ya wa waraboneka ryari? Na nimero yawe nkaba nkibonye ndaguhamagara. Akozi uri ikigoryi. Ni nice wanjye gerawe ndi kugupranki. Uri kumva ngiye ngo tukunze na ibyo bintu. Sata sivi ma mutwe amatike uvuje ko afunga umutwe bazamufunga ziba za gufunga. Ngomba guhamagara rero ya wanjye. Thank you guys for watching. Nimbutala liking, nimbutala kura subscribe. Please do subscribe, u liking, ndetse una urabukoze Imana iragumugisha kandi unate comment burya byaba ari sawa none nubwo dusa nk'ibijumberezi ariko mutwe yaka mutwihanganire kandi guys turabakunda cyane Imana ibarinde love you bye.